byoroshye muri Action Driving and Languages School ushobora kwiga online aho waburi hose nicyo gihe igicyongereza igifaransa igiswahili n'igishinwa ndetse n'izindi ndimi wakwifuza wana kwiga provisor online ukayibona mu minsi 10 gusa by'umwihariko rero abanyeshuri bari mu biruhuko mwipfusha ubusumwanya wanyu gana Action Driving and Languages School ubone ubumenyi buhambaye mu gihe gitoya kubindi bisobanuro hadusanga mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Shike muri floor ya mbere mu muryango 45 se cyangwa se mukaduhamagara kuri 0 7 8 4 6 2 cyangwa se 0 7 4 3 6 5 2. Na action nawe ntucikwe, iri joro nateguye rirarangira ari njye nawe, iri joro nateguye rirabisobanura byose, amaranga mutima unera umuba w'ibyishimo. Warahindutse cyane rwose, ndawazanye taye sinakubwira. Nyine ni ukubera imyiteguro y'ubukwe. Hanyuma Sheri nari nje kukureba ngo tuganire ku by'ubukwe. Nanjye rero nicyo kintu cyatumye ngutumiza hano. Asebe, urabona twazakira nk'abantu bangana iki mu bukwe bwacu? Ndumva nshaka nk'abantu 900. 900 se asaba ari macere sport na peri yabereye mu rugo rwa boss wanjye. Ako siko mwibonye. Uyu ni umugore koko? Ako wowe wasaze wowe. Ninde ugutumiye mu biganiro byacu? Bose urumva uyu mugore atagiye kuguhombya, nago byo tuzabona y'inishyu. Ntibikureba cece kaho ngaho. Iki ni igihombo kigendera wowe boss. Hey, urashaka kuzabura ayo uzajya unyishyura wowe? Funga umunwa wa gicucu. Ninde muntu wabikubwiye wowe? Atasheri twikomereze. Natse twivugire. Atasheri ngiye narinde ukubwira. None se wowe urumva twagira nk'abantu bangahe? Maximum. Ngiye kubwanje pe ntakubeshye. Urumva ari nk'abantu nk'ija. Kuko nibo numva. Ubushobozi byibura nka 700 kuko harimo abanyeshuri twiganye, harimo abo twakoranye batantaye ubukwe n'ababara 700 se ubwo bukobwa busaba bwa ariko konseri yo guhuramo n'abantu we mwiganye kuko kenyu ni bikiwe uyu mugore ni igihombo boss, uyu mugore ni igihombo ako se wowe ninde mu gutuye mu biganiro byacu boss? Abantu 700 mu bukwe bwawe icyo kintu ukucyumva ariko wowe boss kandi bazarya banwe bambwe banarare ubwo urumva mu bantu 700 ngo kuba arimo nk'ijana bazarara no mu rugo yakubwiye mu ntonge kuvuga urukundo Sheri twikomereze. None se ubwo wowe Sheri ngambwira ubwo urumva utekereza nk'uko twazana nk'abantu bangahe? Ku bwanjye rwose abantu 100 baba ari abo. Oya, abantu 100 nibakeya Sheri, byibura 300. 300 tuzaza babereye itorero ry'igihugu ariko kakumbega umugore bose agiye gushakamo. Nakumira uko mudama ahangaha mu kurutwa Imana. Oh, kabyara we, ubundi wowe uranshakaho iki bose? Reba ubukwe bwawe uzakora akazemo ng'abantu 300. Uzabagaburira ibyo ukwiye he wowe? Tata Sheri, tumwihorere uriya mwihorere. Ibyacu ntabwo bimureba. Umukozi wahotesha n'abantu umutwe. Njye yabaye ari njyewe. Uyu mugore sinaba nkimushatse. Ariko mana yanjye, uyu mukozi ni kazi kuni iki? Uyu mugore wawe urumva atameze nka nyiragongo. Cyaca kaho ngavu bavu. Wowe mvuze ngo iki? Ubona wagiye hari avuba vuba. Ari ufite igikozi cyitesha mutwe kirashyanuka. Rekana ni kera kigoryi cyarananiye. Ni cyana kibuzana kirukana. Sheri, hanyuma se abantu 200 byibura akaba ari bo banyuma. 200 nabemeye. Yee, urakoze Sheri. Hanyuma se twabukorera nka he? Umva wowe twabukorera he? Hano hepfo rero hari akabuga k'umupira. Ndumva twaza kodesha amatente tugashyiramo kandi akeka n'ahantu heza cyane. Oya rwose Sheri, ibyo bintu biraciriritse. Akabuga k'umupira? Oya, aho hantu ntabwo nahemera pe. Cyane, erega menye ko nta bushobozi bwinshi dufite. Turamutse tubakoremo ubukwe. Byaba ari byiza. Ubushobozi buke ibyo ni ibyo uvuga. Hari ahantu nzi hari agasari gakodeshwa 600,000 kandi abayo bandi. Muri ibyo 600,000 hose atanga amangahe? Ibyo se birakureba. Noneho ni wowe bireba uje guhombya boss wanjye. Ni ibirori byanjye. Madamu Nyiragongo wowe rero nkubwira kusha. Ije ndahere kuva kera nkubuza. Kuki uri kunyivangira mu bintu? Boss urimo baraguhombya ndeba wowe. Eh, umbereye mu mufuka wowe. Si mukubereye ariko mugomba gukontrola ibyinjira n'ibisohoka. Boss wanjye ari guguhombya wowe. Eh, kandi usigo neza n'abantu. Ibi nibirangira. Ndakwirukana wowe. Umugore mwana, uwo mugore anamutameze nk'ibikoma bya Nyiragongo, urumva atari kuguhombya koko. Komeza akazi kanjye njashwa wowe. Hata twikomereze. Ibyo 600,000 haba hari na bandi kuririmbira ni heza rwose. Nibwo batatunyuza meje. Ngo 100 byo guha bandi. Ako ibyo bintu ntabwo mwabyiririmbira cyangwa mukambwira ngiye nk'abibaririmbira ko mudutanze ayo mafaranga yose. Bose urakenye ndaga ndakuze. Eh? Ariko man, ni ko umukozi. Ibyo ngibyo kuko ninde muntu bigutumye. Ko nakubwiye ngo kora ibyo ukora aho ngaho biri mu biki? Boss, ibintu byo mu rugo iwawe nanjye babindiba, ntabwo uba ugomba guhomba hejuru y'uwo mudamu urimo uraguhombya ngo ugiye gushaka umugore. Mwihorere, mwihorere, dukomeze twibane. Haramombye wowe, hari ubwo umbereye mu mufuka ariko kuko narekana bikubwira kuki utumva. Twikomereze. Ako kabande ni sawa, kazi kuririmba kandi. Kazi kuririmba neza? Ese buriya,
600 kuko numva kare amafaranga menshi koko bandi kabagaga sangahe mbese ase birakureba harazava mu mfuka wawe ayo mafaranga yose kare menshi ntago mwana nabwira muri koni koshwa kaza akaba kubitiramo mu rugo buka koko ko tanahenda wenda wasanga namwe byeri gusaga te yigendera kikaho ngaho komeza akazi kawo hata twikomereza rere rere mu 600 ndimo ndare ngende umva byibuze ku bwanje baseka tuzabe nka 300 turi ko bazafata Bose wanje baramurongo yiwe nta nubwira bushatse mu gato bubose. Wari bo baragombye ureba yego se bose banje mu bi. Nakubwiye ngo ki? Urashaka kuzajya uneza abantu nabaje kunsura wowe kandi shareka ngwira umukozi. Ibi nibirangira ndakwirukana. Nura bana ndakwirukana. Komeza akazi kawe kwikomereza. Hanyuma rero ibijyanye n'imodoka zizadutwara. Urumva byagenda bite? Imodoka? Arambita ari umuturanyi wanje. Afite amodoka yayindi kera ubona umusingi mwa modoka agendagamo neza neza niyo fresh uzi amodoka bitazabura ibanditse 23 ya modoka ni nziza wumve ko oya iri ya modoka nago yantwara none se akaba ari izadutwara nge nawe ase kandi sheri utangiye bikigo oya sheri rwose iri ya modoka nago yantwara ahubwo boss mwihorere rwose nimba tumva muzagende namaguru ariko niko niko sha igiye kuva karunzumbu ugira gute akubunduza umunziyubakira urugo koko ngufite wowe atari kambwira sheri iri ya modoka rero nakubwira uza abantu yatwaye ikintu bangana Uri muya muri abo bantu yatwaye nago nshaka kujya muri uwo mubari. Ahubwo reka mumbwire. Dushobora nko gutwarwa na Vewiti. Akunyumvira umurengo w'umugore yego yego yakubigize ibico wa mugore we. Vewiti se wose asana mo singaye. Wanyu murazifite. Mwamaze nimba muzifite. Ariko ibintu byacu birakureba ubundi. Noneho ni wewe birebara, eh? Ni wewe birebe ushaka guhombya boss wanyu. Okay, nimba bazifite boss. Nibahite bagukwa urumva? Banagushakire n'umukozi bakubakira inzu baragugura n'indege n'imodoka nk'umunane. Urumva umugore w'umwirasa. Kozaranani uri amukozi mbabarira umwirukane aranani ubwo tuzakora uko atanahari nure bana ndakwirukana aga ko boss urasetsa koko ngo nyirukana waranyirukana muri urugo ngiye nkoramo akabira umwe muvuga mu bimubiza gusa guti we cece kavu ibyo kubera icyo utaje utari kunyumva kubishyira dutekerezaho chenacho iby'imodoka rero turaza kubigana mu mukanya ahubwo rero reka tugane ku bintu bya service Ndu zakora muri service umva ari nkande wizeye. Nikwigora nge nzayikoramo service se ni ngombwa ngo mushaka abantu ngo baze bikoremo. Ngiyeba nzayikoreramo. Ibintu byose uzaba birimo wowe. Ubusengiye muri service ari cyo byabatwara ni byabashimisha. None se nujya muri service igikoni kizakoramo. Uko najya muri service nkajya no mu gikoni hari icyo se? None se wose uzahabera icyarimo. Nzajya mfunga hamwe nge handi. Koze burana ni ariko nta kibazo. Ibyo byo ndabikwemereye. Uri kumva? Okay. None uburuzi ukuntu ugiye kugenda. Haratamuharire ahubwo wa mushuti wawe ndifuza ko yazaba ari hehe ari ku muryango yakira abantu boss reka bari njye usajya ku muryango kubera ko agiye undi muntu utari njyewe yazajya asubiza y'abantu cyangwa ukajya kurukabona n'abantu bitumiye barinjiye ariko se abashyitsi bacu bose urabazi uzabanyereka uzajya uze mutamunyeretse azajya ahita asubirayo urashaka kujya ku muryango urashaka kujya mu gikoni urashaka kujya muri service urashaka no gukora ubukwe ariko uyu mukobwa mumuzabwikura ahubwo se umuntu najya mu gikoni saa imwe akaza kajya nko kuri protocol indi saha imwe muke no kwanza n'abantu babataraza he mu gikoni se bagukeneye uzazuta akuri akazi kanje mwebwe nako bibareba ese cyakwe biratureba ubundi ufite amaguru angahe ufite amaboko angahe boss wowe washatse imashini yigendera ngiye ku kazi kose ngiye nzagakora ubu urumva urimo abantu barenga 10 wowe boss nzagakora wowe tuzo wowe ufite imashini ka triple arahangaye ifite inyama yigendera wowe ariko sheri uri amukoze wanteye n'icyaka rekana na mwihorere ahubwo se wakozanira iki kakandi sukazi se agacyarye ko nako nyibuko ngo sheri ka henesi Enesi yuyizanirase. Mvasha, pati munzane ka henesi. Ako posi baba barimo baragukura abantu, barimo baragukura. Nta kibazo, wowe nyarukira yunzane ka henesi. Shaka ka henesi. Ako rwose ako. Henesi. Eh, gerayo. Ka henesi. Cyane rwose, nutinde. Atarere gakubwira. Washa. Kumbona wipangaritse anga nk'ipoto rya wasako shaka iki ku rupango rwanjye. Abanyarwanda ko mwigize na ngiye nabaye Burundi cibuga ndenegera ikirenge uyu munsi muye n'umwaka urambaze ngo ndipangarika ubonye ripoto bakuye ku muhanda ngo akaza kuyitereka imbere y'igipangu cyawe nindo kwa burenganzira bwo guhagarara imbere y'igipangu cyanjye urambwira kwipangarika se wagira ngo magarare munsi yacyo cyangwa hejuru yacyo ubundi se boss arimo boss arimo uramushakira iki wowe nashakaga boss nta wundi ni gute uri kuvugana na boss kwa butanze uri boss kandi ngiye ndimo ndamureba hari uri kumureba hari Ni gute uri kumureba njye ntamureba se? Urumva ureba wowe? Ko nkuko nabivuze kare, menye umunsi nabyukiye bumuse.
kuko umuntu duwe nonangaha aratuma nasoza ubutumwa wabwiye bose kari we nyeneye va nkubwire subira aho vuye cyangwa ushaka ikindi gipangu cyangwa kuko iki gipangu cyanjye ntago umuntu wapfa kujyagarikaho gutyo genda shagenda nyikureba ariko nibugira ishya rya gapangu nkaka ngaka bitewe n'ibipangu nagiye ncaho wamba bari ukabwira bose we kari we nyeneye ubundi nkitaye urushaka nde wowe umva nge ndashaka bosi w'uru rugo nagari wowe nshaka wowe uramushakira iki nse ndakubwira icyo mushakira ni wowe bosi bwira bosi aze mubwira icyo mushaka cyangwa ndeke ninjira mbimubwira utaramugeraho suciye kuri nge waramugeraho uciye kuri nde none ni wowe nzira banga y'uru rugo nibikureba ibyo ngibyo urumva rero nkubwire ntago nongera kubisubiramo ndashaka bosi wawe ntagari wowe nshaka nge mufite ubutumwa tashata ese ubundi urambira ngo ndata waruzi ko ndi buraranga ngenda ta ariko ndangije ibyo bantu mana runo rugo kugwinjira mu na amafaranga nimba udafite amafaranga agenda ndangiye kunyikiza none iki ni igipangu cya stade se minjira batanze igihumbi cyangwa icyatanu ngari wagira kukavuga mbere y'urupangu rwacu hallo yewe ndabashaka boss ndagushaka hoko numva muri kujuja muri mu biki n'ubusa buri hano ngo burimo buragushaka ubusa ariko we waraseze wewe wirukana abashyitsi baje kundeba rwose boss nge nemerera ubusa bwose buza amahanga babwira binjira hano baze bandeba ukuru nsuzuguza boss wambwa ntukajye wirukana abantu baje kundeba ubuzi banza ni iki se Umva kuno munsuzi gusa. Injajwa z'iminsi. Urabona muhani muntu tuzayikorera he? Ye numvaga twayikorera nk'igisenyi. Igisenyi? Akwa munga ni kumazi. Senye ni heza. Kaje kusanga ari ahantu hameze neza. Murawo Jizu. Ko sha sto bimeze. Murawo. Eh muto amakuru yanyu. Bose bari banumye. Bari bagutumye iki? Nyine bari bambwiye. Gutwa du costume baguhaye giye kujya mu buko nyamagabe baradushaka genda rero umubwire ko narijanye muri drawing kandi ngo ari hanagura nyuma y'isahima kandi muzana aho nyine ubwo mukanya ndahita ngaruka kudutora kuko bose badushaka nabone se muto amakuru abana baraho abana ko abana bande abana babo bise tuguhemba wabyaye ntaguri ya mwana yari wawe uvuze ngo tamay uyu nguye afite abana babiri imfura ifite imyaka 5 buretse gato ngo Ngwabyaye reka reka sheri aba nabeskuru babaje kwica ubukwe bw'abantu kumva ufite umugabo ngo ngwiki ya papa ntago umugabo watuye mu gatsata ukabara ameshyagaho arambeshyira si ibyo gusa uyu nguyu ngiye muzi guhera ni ga primaire secondaire kaminuza ndenda kwijya meje ubundi uyo yitwa mutona afite abana babiri ndetse umwana we mukuru afite imyaka 5 ubundi umuntu w'umugabo bisumba umva cecekaho si ibyo gusa afite n'umugabo w'igisambo maskine hano mu gatsata baramunsi genda genda kakumeneye genda se nyene ivaba Jesus zabumbwira sha genda umugabo ko warambeshega ndaje nkwereke nge na mugabo mfite warambeshye uramubwira ntumumbwire barambeshye uramubwira ntumumbwire we gashishikanyira gatafurudi mo brigade mbesiri nani sondura muta yambu yambu makache tukano muzungu arambwe kuke wihesha yambu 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 ni fusa shatu urambwira ibyo biswa iri mu France ibyo ni ibiki usimamba ufite umwe mutima mubi nukubera inzara iri gutemba mu musokoro wawe wowe tuza manza mu bwira senyine watujuka giyo ngiye nanjye nkigiriyo ngiye inzara inzara wowe urambiye mu mizara ufite kimashe n'igitumbe gipimiza inzara se gusa ubwo nawe bwa kuri inzara kandi inzara umboye mizara wumve nago mvuye ndi bwaki wowe wanje bwaki wowe uri vugishwe bwaki ubundi se sha utuye bwaki wowe uri kwivugishwe iki saho ntuye bwaki niko ubu ngiki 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 okay okay bwaki okay okay je mbonye bwaki okay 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 none nje ni bwaki umva nyine nkubwire kugira ngo tunimbwe nk'abantu babagabo ubundi sa rugiye jewe njinjiye mu kazi urugiye mu kazi yee barase ubwo ubu nago twacana ahantu nkata nkugura n'akaruka mu mumuntu ducana ahantu hari cyo ufite ubushobozi bwo kugura kana reba byo byonyine ku ntwambaye umuntu wambaye gutyo ngawe w'umukozi yagura kana nje nta bushobozi mfite ariko boss wanda afite amafaranga frigo yose banza wumvise frigo frigruzi yabuze n'abantu babiri yabuze niwo ayatumira ngaze byibura babisangira hari ibiryo hari ibiryo n'ibyo kunywa n'ibyo iki byose hari yagahi byose mwana kugenda akubwira intwara gutya none ubu ndiyo uhindutse boss canga tugende vuba vuba senyine tenisaza wankaga canga tugende barambeshira uramubwira n'umuntu barambeshira nako umubwira wa mugabo mfite hasa uri guca yeko inzira ari hehe wewe kwa boss wa niye ni hano wewe tusa ni hano wewe umva umporetse wose kandi wogi yeye idone nge nawe suje kuvuma nge nako nje kuvuma mani ngenge muri gahunda zanye nde kura umva nyine muri gahunda umubwira umva mu gihe iki boss wanjye abuza abashitsi uyu munsi nka musuye musura ku ngufu se ngiye bakuga kugira nsoro abantu ku ngufu ndabishaka uyu nyine si ku ngufu ari ku mwamusuye iki se kunyikoreshwa yambwiye ngo kwa boss ari yakantu ngo bindeba utwo tuntu ngiye yambwiye ngo kwa boss ari yakantu ngiye tuka wari bugasanga ntakigurira papa wanje sibyo ibintu fanta mvenye ibintu nkubwiye wamba buri kwasa ukajya gusura boss wanje
mbahubiri. Ntabwo ngiye wandi siko ariko. Ako ni buryo uri kumfata byo byonyine. Siko siko abona abakobwa wowe. Abaki? Abakobwa. Aha iyo ngingo uzajya kumbwa. Ukunda abakobwa? Umva. None ubose afite afite nyiragongo hariya ya muzoro. Yangiye none ndi kumwe n'indaye. Iki? Wowe nimba utangiye kusanya ibintu by'indaye ntago tukujyana. Kwanza tugende kwa boss wa. Tugende twite twitaje. Afite abakobwa. Boss najya atana n'abakobwa. Urumva? Harimo n'abandi bavuze. Ibuno ni ibuno aki ibuno none uzi boss kazi wanje uzi ibuno afite wowe twagize mara kumubwira barambeshye manyuranye n'ubundi sindi kubireba se n'ubundi yongiragongo yimanyura n'ubundi sindi kuyireba Non, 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 non